Kajambere namye nshimire abateguye uyu munsi nshimire basangiza Imana kuza kwezi hano mu Bubiligi n'abandi bateguye isabukuru y'imyaka 25 zijya kwezi tubanze tubongere amashyi uyu munsi mukuru ukurikira umunsi mukuru wari wabaye muri kongere idasanzwe yapeze yabaye ku wa gatanu tariki ya gatatu Kamena uyu mwaka aho twizihije isabukuru y'imyaka 25 y'ishyaka riharanira demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage ariko tunahitamo ko byavuzwe na Vansa umukandida peze azashyigikira mu matora ya perezida y'uyu mwaka itariki ya gatatu muri diaspora n'iya kane mu Rwanda Kanama tukaba rero twanishimiye yuko kongere idasanzwe y'umuryango wa FPR Inkotanyi yemeje nyakubahwa Paul Kagame nk'umukandida ku mwanya wa perezida ikagira ngo nawe mwamugira amashyi twaje hano muri isabukuru tukaba tumaze kubona iyi filime nziza cyane igaragaza amateka ya PSD mu rugendo rwa demokarasi birangwa ngo hari n'igitabo cyanditswe kisobanura ayo mateka ya PSD kugira ngo abafondateri bacu bari hano karemano na Sylvestre baraza kubisobanura neza YPS yavutse nibona nibona umwana nari nyiri ntabwo nari mfite imyaka yo kwinjira mu mashyaka ya politiki ariko yavutse nibona uko yashinzwe uko abagabo baganiraga ku byerekeye gushinga ishyaka rirwanya ingoma y'igitugwa ririho ya MLND guhitamo PSD, idéologie sociale, démocratie. Donc, des démocraties qui sont mises à la surface de la droite. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit barimo komite ngirango yose ya PSD bishwe muri jenoside n'abandi bayoboke hari abayoboke benshi ba PSD bishwe hari abagize biro politike n'abandi ariko ntabwo byaciye intege PSD kuko nyuma ya jenoside abari barokotse babashe kuzanzamuka bashinga ishyaka bajya mu nzego zose nyamwabonye nyakubahwa minisitiri w'intebe avuga uruhare rwa PSD muri nyuma ya jenoside aho PSD yayoboye minisiteri nyinshi ngira ngo zigera ku icumi zitandukanye ndetse akayobora n'inteko zombi z'inteko ishinga amategeko umutwe wa sena n'umutwe w'abadepite ubu rero tukaba twishimiye intambwe tumaze kugeraho tukaba turimo dutera imbere turimo dufasha dufatanya n'andi mashyaka dufatanya na FPR Inkotanyi n'andi mashyaka dusangiye dufatanya muri guverinoma mu gukomeza guteza imbere igihugu kuko iyo ubibonye neza nubwo PSD ari ishyaka riharanira demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage guverinoma yose uko iteye igendera kuri demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage rero bivuze ko ibyo PSD twifuza biri muri gahunda ya leta ikaba rero ariyo mpamvu tugomba natwe abayoboke ba PSD baba abari mu Rwanda baba hano mu Bubiligi gukomeza gushyigikira ibikorwa bya leta ndetse nk'uko Jean Marie Kananura yabivuze tugomba no kujya mu bikorwa bya diaspora hano hari umuryango wa diaspora wa Fondation de Belgique de Ribe Rugari tugomba kujya mu bikorwa tukareba ukuntu nkatwe nk'abanyarwanda batuye hano mu mahanga batuye mu Bubiligi twafatanya tukiteza imbere tugateza imbere igihugu ngira ngo niyo mesaje nashaka kubaha kugira ngo dukomeze twizihize iyi sabukuru ari nako dukomeza gufata
ibyemezo bijyanye na n'ejo hazaza haba muri diaspora haba mu Rwanda dukomeze tugire ibitekerezo byubaka igihugu dukomeze dushake n'abandi n'abandi bakiri hanze gira ngo muri base uko mubizi base hari abashize base de hari abari iyo wiki ba base bakera kwikubitira cyane na rimwe ariko bataragaruka bagiye hanze bataragaruka nabo tugomba kubashaka tubashaka n'abandi kugira ngo abanyarwanda bari hanze nabo dufatanye mu kubaka igihugu. Yeah, go ahead.